is VIA TV online. Turagukunda nkuko tumenyereye hari ibiganiro bitandukanye tujya tugirana. Niyo mpamvu muri ukuri uyu munsi twahuye n'umugabo duhurira kuri studio. Hano tugusanze ni kuri studio. VMM studio. Okay, urakoze cyane. Ubutaha ndabyishi waganiye na VIA TV. Ubwira abakunzi ba Diamond Comment. Hari byinshi ubure nago turi bigari ko nago turi bigarukeho anyway ahubwo turagaruka mu byukuri nubwo tugutunguye ariko tubwira abakunzi babakunzi kaba bakurikira ni benshi bwira abakunzi bakurikira babakurikira hamwe na riratsinda ryanyu ry'ikirombe babakurikira n'abakunzi ba VIA TV muri rusange ubabwire mu byukuri byiri utuntu bakinira hano imbere ya kamera mbibutse ko imbere ya kamera tuba dufite Vani kuko mumenyereye nk'inshuti yanyu kandi akadasohoka bagezeho byinshi bitandukanye hano kuri VIA TV online. Ndakubutsa gukora subscribe, kora like, kora share, duhe na comment kugira ngo turusheho kujya tubageza ibintu byinshi kandi bitandukanye ariko tubatumiriza abahanzi abastaha abana bari kuzamuka bafite impano zidasanzwe upcoming undergroundies ariko at the aim yo kubazamura forever muri ab'ingenzi w'umukunzi wa VIA TV kuri kamera inyuma ya kamera hano mutareba haba hari umujama uryoshye cyane umeze neza mperuka ari umupasiteri ndabona nawe ameze nabi cyane ahubwo ni abapasiteri babiri VIA TV bageza ibintu byinshi cyane hari uwo bita Amin P ukunze kwitwa ngo ni P nawe ndabona aryoshye ameze neza cyane hari uwo bita Gadi nawe ewana nawe ameze neza cyane dore bari kujya gutya bari kubapepera reka mubapeperere barabakunda cyane tugaruke kuri uyu muhanzi tumirwa umeze neza cyane mbona ufite swag ariko mbona uryoshye muri iyi minsi kumuntu umeze neza agafaranga kaba gashobora kuba ntabwo turi guhambirwa bro turimo turakora aho dukorera bakabizirika kubizirikana rero ni kofi zacu bazamuye ushatse kuvuga iki ni ukuvuga ngo iyo ukoze ikintu kizima kirakugarukira ubwo kigarukira rero ntabwo ari nyiramubande bro muri make ahazaza kiza mu ikofi ahazaza urwabuntu uko biri kose nta komedi nyarwanda itsinda ryanyu yes donc urabona ni ibiki wabwira abantu bakina komedi nk'amwe donc abantu muri industry ya cinema wa donc wabwiri wabasangiza iki wabwiri iki ya muri rusange umwuga wa comedy ni umwuga utari munini cyane mu Rwanda yego umwuga ukiri mushyashya ariko uri gutanga umusaruro cyane kuko hari ingero zifatika hari abantu bamaze kugira ibintu bagira bifatika ukabona umuntu kugira muri Lamborghini muri Vigo abikesha ki comedy gusa by'umwihariko rero nkatwe nka Diama Comedy natwe hari uburyo twatangiye hari n'uburyo tumaze kubona ko ibintu bigenda bishoboka ukabona inzira zigenda zifunguka gake gake ku buryo kituvuga ngo ejo bundi nshobora kuzaguha lift tuba dushaka ibintu bikura kabisa rwose ntabwo nabyita ntabwo turi guta igihe ntabwo turi guhita igihe turimo turakora ibintu bizagira umusaruro uko bigaragara ko ariko kose kabisa kuko uko byari bimeze ejo biratandukanye n'uyu munsi ejo hari ukuntu nagira gutya ariko uyu munsi nitagira akamoto naje rwose na moto rwose twibutse abakunzi ba VIA TV ko uyu mugabo cyangwa se uyu musore ukiri mutoya tumusanze muri studio za VMM production ariyo studio ibatunganyiriza ibintu bijyanye n'amakomedi mu kufatanye n'abana ari bafite impano idasanzwe ubishatse wajya usura ibiganiro byabo bagirira hano kuri VIA TV ndetse wabwira ndetse n'abakunzi banyu aho handi babasanga kuri ya shene yanyu yakoze cyane ubundi umuntu ushaka gukurikira Diama Comedy arajya ku Kirombe TV akore subscribe share comment ni ibintu by'ingenzi cyane uraba ushyize itafari ku nzu turi kubaka urabukoze ikintu gikomeye cyane kuri twebwe kandi nibwo buryo bwo kuzamura runo ruganda turimo ukadusapotinga wibereye aho ngaho uraguze mega zawe z'ijana ugeze kuri ka kantu k'umutuku pa subscribe niko dutera imbere nuko tuzamura nuko tuzamura ni umuti barimo baradukora imiti VIA TV forever nshimiye n'abantu bose bamaze kugirira urwo ruhare bamaze gukora subscribe n'abatarayikora namwe ntabwo munacikanwe bashyiremo imbaraga share comment hanyuma abahungu banyu kabisa muryohe tujyohe kabisa turyohe noneho rero hari ikintu maze igihe nsezeranye abakunzi ba VIA TV online nabwiye ko nza kuganiriza nabemereye ibintu bibiri nabemereye kuzazana abagenzi bawe barimo ba gold barimo ba silver ba copper ba bronze ebana nabwiye icyo ni cya mbere ikindi nabwiye ko nza yes nza kuganiriza
yes ukareba ikintu wa waba sampling ubwo gira icyo ukora kigaragaza ko uri mu kazi mu byukuri muri comedy muri mu mukino tugire nk'akantu byibura uzwi wo cyangwa ukuntu wakinye mbese vivive vivant comedy ugira icyo kirira abakunzi ba VIA TV twageze ikintu tuntu twinshi dufite message dutanga abagiye babirubona barabizi nkaho twakinye akantu twakisideni aho umuntu yikopesha gutya amara kwikopesha hanyuma uwamukopye sorry no kumuguriza uwamuguriza wayamuhamagara akumva ko agiye kumushyira kandi aragiye kumuragira iki job akazi kameze neza cyane ako gasene kararyoheye cyane kanifashisha agafone k'abandi bambitsire gutya barahamamagaye job nayibonye akazi ndakabonye nagiye kambabwira mukajya ngo ndimo ndabeshya akazi ndakabonye da noze ku telefone isonye ninjye bihamagaye se reka ntabwo ninjye bihamagaye umva reka ngiye kwakira konti ryose akuma nk'ubu uyu murezi nzamugire gute ko ubu uyu murezi nzamugire ngenda nzi ko ari kontra iryoshye bajya kumpereza none umusore ntangiye kunyishyuza reka mukupe urumva reka mukupe cyeze ntabwo ibintu nabyumva tu turarunze iyi telefoni nzanayimene kwanza kugira ngo mbone ko ndi seri ntabwo ndi kubyumva ariko reka mfe kumwitaba numve sinzi jyewe halo wakwihanganye kuko nzaba mwishyura kuko amafaranga yawe ko ntarayabona ntabwo ashaka kunyishyuza wumva niyo akazi none se ako kazi ngo uhe mobayiro mani yanjye se tigo yo na ngo wamamugaye ndakubona none byarangiye gusa umfashije iki kuko ibyo ni ibiki kandi basi warwanya ukama nako gukoropa kuko aya rwose ibyo ntabwo ndi ntabwo byose ntabwo mbyumva rwose oyaho akazi ndakubona ari byo ukitesha ubu se kuko n'ubundi ko yampamagaraga mbere yuko anguza ko yampamagaraga kuki numva ko ashaka kunyishyuza koko kandi na mbere yuko anguriza arampamagara ubu rezi sinzongera kubukora ya ndumva ariko ngaho hano hari n'ubutumwa buhe gera hari icyo mashyiye kwibyere gusobanura n'abakunzi ba VIA TV ni ukuvuga ngo akenshi usanga nimba umuntu akugurije amafaranga uhita ufata ko iteka ryose yaguhamagaye ajya kukwishyuza amafaranga kandi na mbere yuko akuguriza amafaranga yaraguhamagaraga mukavugana mugapanga poroje mu nshuti bisanzwe ariko kubera ko uzi ko umufitiye umwenda gusa ukagira ya puresha cya gitutu cyo kumva ko ashaka kukwishyuza kandi si byo rimwe na rimwe ukitesha amahirwe yaragize gute yari guteganyirijwe hari abantu benshi hari umuntu wumvisha ibyo bintu byaramubayeho hari uwumvisha amashuti ye byabayeho niyo mpamvu dukina ibintu bibaho kugira ngo n'ubutaha n'umuntu nakuguriza wowe nka vani nakuguriza ubutaha nakuhamagara asa avuga ati no ntabwo ashobora kuba agiye kunyishyuza yego ariko ntabwo ari ihame birashoboka ko wenda ari ubundi buryo ajya kumufasha nk'uko bisanzwe bikorwa nk'uko na mbere icyo ushaka kubona abakunzi ba VIA TV ni nk'uko na mbere yari yagufashije none wanze gufata telefone muri make ubwo birimo ubutumwa ku bakurikiye VIA TV ngira ngo murumva ko Diamond Comedy ifite akazoza ni kwa kundi ukuntu nabyumvishe neza nk'uko wabitubwiye ushobora kugira defo yo kwanga kwitaba abantu cyane ukagira n'aho wanga kwitaba umuntu wakugurije nyamara nk'uko yakugiriye umutima wo kugurizwa hari n'ibindi byinshi ushaka kugufasha si icyo mwashaka kuvuga ni icyo ngicyo turimo dusobanura kandi abanyarwanda bazi ubwenge abanyarwanda bahita babyumva nanjye namaze kubyibwira nanjye mbyigiyeho sinzi ngo mpamvu gufata telefone wowe urumva famiye wasize mu rugo abashuti bawe bose ni ufunga n'abakunzi ba Diamond Comedy bose n'abakunzi ba VIA TV buretse byamubaho gutyo ariko iryo buhe turi gutereka kuki turi gutereka ku buzima n'imibereho by'abanyarwanda kugira ngo duhindure utwo tuntu dusa naho twabaye karande mu banyarwanda ariko turahinduka tu Diamond Comedy turabihindura reka tubishimire ba murakoze cyane nibutsa abantu bakunda ibihangano byacu kujya kuri Kirombe TV bagakora subscribe bagakora share comment hanyuma ibintu bigakomeza bikaba uburyohe turabakunda cyane kandi dushimira na Vani wadutumiye muri studio VIA TV kabisa televiziyo muri abantu b'abagabo cyane muri intwari cyane rwose twiyemeje kuzamura impano ziriya ziba ziri ahantu mu cyaro mwebwe muradushyira ku minara cyangwa no mu mujyi ariko ahantu muraje ngo dukubite ku minara dutwike twimanuke muri make twaje mu kazi muri abantu b'ababyeyi muri ababyeyi mwagize kuba reka tugushimire muri iyi minsi bagera gutya tugushimire
kize ko n'undi n'ubutaha tuzagutumira ukaboneka nje muntu hari no kurya nzabire yego noneho ubutaha kandi katuzanana na babonze kandi kabudusuhuriza ya ya timu yose ndagenda nyikoreho kandi muri abantu b'ingenzi barabizi nabo ko muri abantu b'ingenzi cyane n'ubu ngubu twagomba kuzana ariko harakantu gato gato kapfu ariko turi kumwe cyane tukagaragaza mu timu yose sa murakoze reka tubashimire namwe bakurikiye VIA TV online ni VIA TV mko mmenyere channel yanyu bagezaho byinshi tarukaye mudushya twishye tutandukanye comedy imyidagaduro imiziki y'abahanzi abakina amafilime abatanga ubutumwa abafite byinshi bigejejeho turacyahari kujya gutubagezaho byinshi ugiye bitandukanye kora subscribe wowe utarayikora kuri VIA TV kugira ngo byinshi bikugereho like share comment ciao.